We, mwakoze subscribe bakanyera akabizo kuko. Nk'ubu koko uyu noneho azabivamo kwica. Chérie, garuka, chérie, garuka hano, garuka hano, garuka se. Nk'ubwo uri mu biki? Ibintu nzabibamo kugeza ryari? Ntushaka muri salo, ntushaka mu cyumba, ntushaka hehe? Ntabwo ushaka ko dusangira? Ntabwo uri umugore wanjye wowe? Wari amazi mbimenye. Oya, ntabwo naguhaze pe, ariko ntabwo umwana wanjye agushaka. Ntabwo nshaka, ntabwo ari uwanjye se? Ntabwo ari uwanjye utwite? Chérie, naguye ni ukuri, mbona umugore ukunukira. Mungu wawe! Hey, noneho nimba utwite umwana wa hehe? Nimba utwite igiki gituma ukibona se kikumva, eh? Nda nyigutera iyo nda, twari twishimye, turi guseka, nakoze ibishoboka byose, guta umwana ari kuza atanshaka, ariko buri Nanjye ntabwo mbizi pe, uri kunyegera nkumva nshaka kuruka, nkumva nshaka guciragura mu buriri, noneho mba numva sinshobora kuryama nkureba, niyo mpamvu ubona mba mbyuka buri kanya, mba ndi kujya guciragura, ntabwo mbizi pe. Ubuzima ngenda bubamo se? Ese njye kwikodesha inzu ku ruhande se, basi ngo nguhe amahoro? Wiyesheje, ntabwo wabikora, afazari wenda nujya ubona ndi muri salo, jya ujya hanze, nujya mu cyumba, ngiye kujya ndyama muri salo. Ubu déjà nabaye aduye. Chérie, none se ushaka ko inda yacu, inda yanjye ivamo umwana wacu agapfa? Ngambwira niba ari byo ushaka, ko niba udashaka ko wapfa nyine, ubwo none se ko atari njye wabizanye ibintu byo kwarara cyangwa guhurwa? Naraguhuzwe nyine, kandi ugomba kubyumva. Ni mu mutwe se yabaye iki? Hari ikibazo mfitanye nawe? Nta nese guhurwa ikintu bisaba kuba ufitanye ikibazo nacyo? Iyo nda ndi kumva nta n'ikimaze gusa. Utwite ibiki? Baza bayo usanzwe utwise nk'ikintu gito. Kuvuga ngo umwana wacu nta kintu amaze. Uzi umwana utari kunshaka njye papa wamuteye, ibyo ni ibintu. Nyine azagushaka nakubyara, ariko mu gihe mutwite nyine ntabwo agushaka. Nanjye navuka noneho nzamwange? Umwanga se? Kari kunyanga ataravuka, ubwo bizagera gute? Akunda ibintu intambara y'umwana na papa we. Ibi ni ibiki? Ntabwo ngiye bizavamo aha ngaha ngewe. Shira, ahubwo ujye mu cyumba. Nanone se ntabwo biraza kuvamo ngewe. Nimba ari ibyo ngibyo, mubwire, muganirize ko ndi papa we, Wagiye mubwire mu atuze. cyumba. Wakiganije ejo cyane cyane kikangiza ku mwana. Wese ntabwo ari icyawe, wasanga ari n'inzobe, wowe uri igikara, ariyo mpamvu akwanga. Yeah? Huh? Jya mu cyumba nyine, mbona uko nicara muri salo. Ni Bayo. Sawa. Namu! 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 Karame mabuja. Ngwino hano. Naje mabuja. Icara hano. Ahangaha hano gutya? Kwicara wiyengetse se, yicara neza. Impande yawe? Yego. Uko nguko? Gusa nawe wajya uri kuzanga gutyo nyine. N'isura uri gukora iki? Nari ndimo ndoza ibyombo hariya, bya bindi wasigiye by'ibyo ndimo ndakora. Oh, shaka ibyo ubiretse, uraza kuba uryoshye. Ahubwo se nyine nari ndi kumva nshaka ko tuba turi kumwe, twicaranye hano. None se ariko nta kosa nakoze? Oya, ntaryo, ni uko ndi kumwe, ni uko nyine umwana agushaka. Umwana? Nyine ashaka kuba ari kumwe aranzi se? Oya, ntabwo akuzi, arakuzi nyine akiri mu nda. Yaramenye. Ariko ashaka gukina nawe. Azaza ryari? Uraho wumve. Gutya ni agakobwa cyangwa ni agahungu? Ni agahungu. Umwana. Uzi ko mwandirinda ukoraho gakeya. Gakeya, unahuhaho. Oya, ukina nako nyine ukajya ukabaza ngo umeze ute. Neza, ugakoraho gutya. We, ibyo ni bike. Warumva iki? Nyine umwana nsigaye numva ashaka namwe. Ashaka nde? Ashaka nawe. Umukozi wanjye? Eh? Urashaka umukozi wanjye uri gukoropa, koza ibyombo, agateka, ari uza gukora ku mwana wanjye? Ni ukuri, ndi kumva nyine iyo turi kumwe nimba numva nguwe neza. Mbe ngiye. Kuki ujya aho utarasobanurira murezi? Mabuja wari wampamagaye ngo nze hano. Gukora iki? Iyo ndi kumwe nawe nyine nkaba yumva yishimye, ameze neza. Eh, ni wese w'umwana? Oya. Gusa ishimwe. Njyewe wait, njyewe umwana nyange ngo nagashaka umukoraho, hanyuma umukozi wanjye ari buza kujya aza gukora ku mwana wanjye? Chéri, none se niba umwana wanjye ashaka nama ari we yaraye, akaba we yaraguhuzwe, ibyo ngibyo urabimureka? Hakamurwa namukoreye icyo mu karitasi. Niyo nkozo mba numva akana hano karimo gake. Ahita akina, kandi wowe iyo umwegereye Gashobora no kuzabamo agasirikare cyangwa se kakaba ari gacunga umutekano ahantu hakomeye. Ziba, nta soni, arajya acunga umutekano he? No kwa perezida. Ntabwo nyiri gusobanura uburyo nyine umukozi wanjye ari ugomba kuza akakwegera ukuva nta kibazo bigutwaye, ngewe naza hano intambara ikavuka. Chéri, se uragira ngo nkore iki? Umwana ashaka namunaga gushaka, n'ubu ngubu ndumva utangiye no kunukira kandi utarazi. Twari twishimye, tumeze neza, umwana atangiye no gukira, kandi nta nese ubu ninjye washyizeho ibintu byo kwarara. Mungu wangu. Ubu ni ukuvuga ngo njye nzangere iwanjye mu meze ngo uko umwana atanshaka, hanyuma umukozi hari uza gukora ku nkunda yanjye ashaka, he? Ntese ko ari we ashaka, uragira ngo mbigenze? Noneho uri wayiguteye cyane aho se wayiguteye? Uzi chéri, ubu utangiye gutekereza ko njye naryamana n'inama. None niba se mutararyamana, kuki atangiye gukora ku mwana, ngiye singukore? None se ubu ko umuntu ashobora kwarara ibishyimbo bigaze, iyo ibyo bishyimbo bigaze nibyo biba byarateye uwo muntu inda? Ntabwo nama ari mu gikoni, mabere nyoko. Gusa chéri, ntabwo wareka. Nahaguruka ajya mu gikoni ajya guteka, ndaryiki. Nta mugendo byo guteka nabi. Niba utwite wese anzi n'umutwite nzana nzira yaravutse. Chéri, wagiye mu cyumba. Umuntu aryama uzi ko ugera gutanga bikene basinagutera inda bikagenza. Naam. We naam. Rabe, boss. Zana agatebe aha ngaha. Ntabwo byumvikana. Uri kujya, uri kujya. Eh? Murashaka se? Guna. Kagaranga. Ndashaka unsobanurire. We na madamu wanjye mupanga iki? Nta kintu na kimwe panga na madamu wawe. Eh? Nta kintu na kimwe njye. None kubera iki ngewe ari kunyega agakunda, wowe wisize ibikisha, wabanye ibiti mu cyaro, ni uburozi warandogiye umugore, byagenze bite? Simbaza. Ndakumva rwose pe. Ntabwo njye nta kintu upanga n'umudamu wawe, ni ukuba ari mabuja byonyine gusa, birabaye, nkateka nkamugaburira Mu biryo ushyiramo iki nyine? Muri ibyo biryo byawe utekamo iki ku buryo umugore wanjye anyanga agakunda wowe, agatanya akunda wowe sha? Ni umunyu n'amazi ishyiramo. Ibyo rero bigatuma wumva umugaragu uburenganzira bwo gukora ku nda y'umwana wanjye, njye nakoraho uti oya. Ariko nyine yarambwiye nkoreho, kandi iyo nkozeho akana kaba kabyina neza. Icara hasi, pfukama, pfukama karitasi. Niko ndashaka unsobanurire, ni igiki gituma njye banyanga mu rugo rwanjye, umwana wanjye akanyanga, umwana nitereye sha mu nanga zanjye akanyanga agakunda wowe? Eh, ntabwo ariwe ndi kubaza. Nta kintu nigeze mukora, ni ukuri. Ubu ntabwo byumvikana, njye uransobanurira. Ndatashye, ubu ntabwo ngushaka mu cyumba, ndajya mu cyumba, ntabwo ngushaka muri salo, ndajya muri salo, ntabwo ngushaka muri wese, n'ahantu hose ntabwo ndi gushaka, ariko wowe ngo uri kukwemererwa no gukuraho sha. Yarambwiye ngo ube umunukira, ngo rwose ngo wajya. Yego, bakora iki? Agira ngo waba wisize amafi. Haguruka, haguruka, haguruka. Nta kindi kintu nigeze nkora. Nawe uransobanurira ibintu njyewe ushyira mu biryo byawe. Uzibeshye ukongera, niba ari n'ibiryo byo bituma gukunda, uzibeshye ukongera guteka neza mu rugo, uzambona. Jya ubishiririza bigira inzira basi, umuntu arya ibiryo bishiriye aho kugira ngo baze Utekeye nabi umwara ubona umugore ko yahita anyirukana, ubwo akazi naba ngahomba. Akurukanye gute se? Cyanjye nkwirukana bigira inzira. Mbese ubwo nkora iki? Njye nteka nabi cyangwa njye ndeka Jya kugukoraho? ubishiririza, jya ubishiririza ibiryo akwange. Nta kibazo. Namu turaryama ni namu namuzaniye amazi, ntawe ari kurara arota namu, cyanjye kuvurera wagifuze namu, cyangize gutya namu, yabaye namu. Ariko niwe ubikora, njye nta kintu mba namubwiye. Ibyo niwe wenyine ubyibwiriza, akampamagara nkaza tukicara tugakina n'umwana. Nagukuramo ibifu ngira ngo ntabwo nzagukuramo uruhu wowe. Ntabwo bizongera. Nta soni mu rugo rwanjye shiriki gashira amenyo. Gukubita umuntu wabaye iki? Yewe, ukora iki ku buryo umwicaza hasi? Asigaye ateka ibiryo biryoshye, ni ikibazo. Mbese wenda gutekera ibiryo bibishye? Hano ibiryo byose byatumye ncika mu rugo nk'umuntu w'umugabo. Reka, nta soni, jya ushiriza ibiryo ukumva gicucu. Ese ubwo kuko wowe washize ibiryo ubibona? Ntabwo ushobora byibuze. Oya, mbabarira nawe, ntusakurize. Wowe urambaza iki? Ntabwo ibyo byose ari wowe urutwita umwana utashaka nkanjye. Waye iki? Chéri, waye iki? Chéri. Ntabwo barakora wowe. Tujye kwa muganga, tujye kwa muganga. Chéri, tujye kwa muganga. Baby. Fata na, wifata na gufata. Fata, fata, fata. Twagiye. Tujya, tujya, tujya. We, kora, kora, mama.